Ese ubu bari bananiwe gufata undi musore ngo bari buzubakorere? Ndabiganira nawe. Cyangwa se basanga baraje aha baramuroze. Cyangwa ukobwa biki giye nta. Giye gukora akazi kawe nta kibazo. Giye gukora akazi kawe. Urakaga ngo narubuka ka kanseri. Ndabona nawe utangiye kubuhukiramo no kugira. Ako nukomeze kubira nawe. Ibi bintu ukubikora gakega. Oya genda uzikukabije ibintu byose ndihuruza ndahubuka. Se bundi ndamavuka. Nese ugurumva udahubuka. Oya ibyo bintu ntukomeze kumenyera. Na urakabije. Waje umenya ko byibuze ndi umugore wanyu akanyubaha. Riga ndakubaha ikibazo nawe ni wibahisha. Na urakabije ibintu ubwira. Atekereza neza nk'umuntu. Uzikwandebye mu bwo. Aramutsema. Uko takazuba? Aramutse wagira ngo turaherukane ze wataje ryaje. Ataje bwije nzangura ryanyu naga kumukango. Oya. Ha. Urebe utegereje kubanzura kanguke ako ushaka kuba runa nari. Enana ni wa. Oya gurugenda mbagurugenda. Bizi ni ibyo byukanye. Ko ni byo muri amashuka yawe. Amakuruze. Yewe amakuruze neza narakukumbuye. Se hashize ibyumweru bibiri njye kugusura amazi. Ibyumweru bibiri umubyeyi. Ariko niyo mpamvu kandi mutita kubana mwabyaye. Uzi yuko buriya iyi minsi itatu. Itatu yonyine ishize. Ndagirabasi umwana wanjye ngo yaramutse. Ntako mama ibyo. Mama ibyo jubile. Byari ibya kera nyiri umwana. Ariko ujye umenya ko nakuze. Ariko warakuze ku buryo ntabwo hagaze. Ahubwo wite kuri barumuna banjye na bashiki banjye. Ubu navuye mu rugo ntekereza nk'ese mana yanjye umwana wanjye noneho nagiye kuryama mbanza kubura ibitotsi akaribaza se ndakwishe bamutangiye gusaza ntangiye gusaza rwose ugataha saa tanu z'ijoro n'akazi kenshi n'akazi kenshi najyaga numva ngo kigali ngo babahaye ngo amasaha nkagira ngo murana bamuri no kuyaruhuka turara dukuriye bayongereye no ku kazi barayongera ahubwo si kuyica utaruwaje utambwe ano kumamagara mumbwire kandi ejo bundi twari turi kuvugana mama rwose ukuntu uba waje utanamumagaye utanambwiye busi usanga na mama Diane mwana wanjye mwankurikire musingire Diane umwana wanjye no munsi musinde mutisengesheje ngo bumenyeshe ko imyuka mibi yose yamwaritsemo uno munsi iramuvamo Diane umukobwa wanjye ahinduke mushya akomeze asenga Imana nkuko bisanzwe kuko waba ugiye kugira icyo ukora kuri Diane ariko kuko ari wowe ubivuze byose birashoboka ni gusenga cyane nk'uko ubikibwiye iminsi ibiri nta ntazara ko udahari nko gutegereza ese ugira ngo hari ahantu twebwe hari imirimo myinshi tuba dufite ndakareka ya mirima amafaranga make ugeze nyoherereza narayipatanye ubu bari kuyibagara ubu nase ngi nteruka mu murima reka reka ndashaje nta mirimo mfite aya mama barumuna bawe baba bagiye ku ishuri dore umwabayo buse ubona muri ya rugo yego mama igi kirageze ugomba kuruhuka ugasaza neza sinakubujije ibyo kujya mu mirimo kujya mu mirimo byo narabiretse ariko kubahangayikira sinabireka ah ikintu kamangayikira teka rero mbwire uvuga no gutaruka nageze hano masanga ngoka sira no mukoka ni kibura mukoka ni umukozi ni ikintu Urazira ni umukobwa nyine ubahana mama ni umukozi wacu none se ni gute muza n'umukozi w'umukobwa ariko noneho narubye rero ngo ni umugorera yambwiye ngo afite n'umwana afite umwana afite umwana w'umuhungu mutoya none se ubumva bari bumbwira umva utararozwe kubera iki mama kuza wowe n'uriya mugenzi wawe ntabwo muri gutekereza neza reka mbabwire ndakuze si mama habaye icyo kuzanye bya bindi byawe bya kera mama oya Ago mama na ngawe byumvira byose ariko menye ko nakoze ngambira nani none se ni gute ufata umwana w'umukobwa yewe ngo ni umwana we ukaryamisha mu nzu
ngo bari mu kazi ariko hari izi imbaraga bagutwara uzi kugira ngo rero umwana nkakuriya kure ubwo gira ngo uramuhemba rero mama jemba numva nta kibazo mfite nta makuru mfite nabo biba binambaga bari jijisha rero baragukore ejo azaba ya umwe muri mwembe natabugira umugabo uzande buraya yaje mu kazi oya ariko aku telefone abyemera cyane cyane ko ntanabyize nabanye ko ntaye kunyiryaho yarambiye ngazanzana ngo kunyereka jewe umunyere Ura menyu. Yareka nkubwire mpanze nkubwire aho ryaturutse urabona uriya mwabyaranye urumva aransura arampamagara anzanira umwana kandeba ni nawe wambwiye atakira ibi 5000 uzanatembere arambwiye ngo nisengere ngo dusengere Diane cyane ngo dushyiremo imbaraga ngo ibintu byose ngo bimurimo ngo birarabe mufuyemo ngo iki ni kuri niko mara byaba ari byiza se mu madia ubwo rero akimara kubimbwira tano ubwo niwe yajya kuvuga ngo ndatora umwenda uya mise mfate n'abantu kanje kukureba hanyuma mperekeza tugende ryo gusengera Diane oya nta kibazo niba mareka mbwe gutyo urumva ko ari ibintu byiza nubwo bikomeye ariko ni byiza arambwiye ngo dusenge ngo uyu munsi ngo arashaka ko ibintu byose birara bimuvuyemo ngo agasubira kuba iki ngo kuba umwana we bundi ubwo basi mareka ntabwo yakubwiye ahantu byatutse bira bintu ngo simva yabimbwira bitse ubundi ahantu bari ndanje ariko basi tugende kuse ariko reka twikomereze none se wagira ngo ujye kujya gute mbere mbese ubundi gutya nambaye hari icyo bitwaye umva njye kugura amayinite nanjye nyine hari ibintu narimbibye ndagira ngo ndebe ko ari na papa w'uyu mwana nyine wabumbibye wenda sinzi nyine nanjye ndagira ngo ngure amayinite ndebe nimero impamagaye niba uko umugabo wanjye twabyaranye ameze uzi to ifaranga none urirajeje ndafite amafaranga mama mva baze mu bwisukuri sibyo urwo rwego nararurenze sibyo urwo rwego nararurenze rwo gukurikira amafaranga njye ndi gukurikira urukundo sibyo nimba uri amukobwa wabonye umukunda nawe akaba nkunda ibyo uriya ngo amafaranga se we yarayavukanye tuzayashaka njyewe n'umugore wanjye nkunda nitumara kubana ikibazo kiri mama njye urakenera nose nuko yaguhaye itike nibyo yakubeshyeshyeje yaguhaye itike agukemera ko ndi nyoko ndabyemera ndanabikubahira ariko mu mbabarira winyinjirira mu buzima ngo ukabye sibyo rega amaze gukura nanjye ari gahunda ntabwo nenda gutaha ngiye kuguma hano nzaba ndeba noneho yaje ari umukozi none ushyizemo ngo ndamukunda reka ngo ube hano ndebe iby'urwo rukundo rwanyu mama ubundi akubangamiye iki tuvugishije ahubwo se amariye iki mbaza ngo akumariye iki we mbaza ngo ambangamiye nose mama urajya ngo akumarire iki niki se atambangamiyeho umunsi umwe umaze ahise akubangamira mama mwari mwaganira ngo rebe kunagira ikintu kuje hano se kuje hano mbaza ko unje hano mu rugo rw'abana ba yagusuzuguye se basi yigeza gusuzugura ibyo bonye n'agasuzuguro karenze kuba yitwa umukozi ese uriya mwana ni uwo mwabyara uyu uriya mwana ntabwo ari utwa ntabwo ari uwo mwabyaranye noneho yakuzaniye nk'inda cyangwa yakuzanye nk'umwana ako mama agena n'ikintu bintwaye nose suzi ko nanjye mfite undi mwana ako nta kintu nyine icyo nicyo cyakabaye igisubizo cy'ibyo uri kuvuga niba nawe ufite umwana nawe akaba afite umwana uriya mwana afite se niwe mugabo
wa Diane. Nawe umugore wawe ninde? Narisa. Mama nukambira Lisa. Nukambira bo ntakunda, sibyo? Wajya kumutenda sushaka. Ibyo byararangiye. Byarabaye byararangiye. Ibintu byawe ndabitekereza ariko na nabo nenda kujya. N'iri zuba ryanyu ryarene ntamushe. Yewe umva nkubwire nta nubwo nasubira ndagende nambaye gutya we nta kibazo Diane aramuhangayikishije niba ari ikintu kimbabaje ni Diane mana yo mu ijuru nk'uko nkore ibitangaza n'ubundi koko nk'iby'Imana imbwiye maze birangiye ushobora Diane ni ikibazo yewe rwose na uhora mu bibazo basi Imana yagiye gufasha ibyo bibazo ikabicisha ku ruhande koko ikareka kubikunyuza umuntu wese uri ku isi ntagiye ibibazo atana nabyo sibyo ahari muri gahunda hari wose akaza twigendera ubere mu madya icyo nta kibazo kirimo pe ahubwo tugende ariko nyine Imana ikwiye kukugirira neza rwose ibibazo byose bigashira ubwo marayika bivuze nta byose birakunda gusamba barira tugende duhite dufate tugende tujye kuri Diane tumusengere n'imbaraga nyinshi hanyuma tugende nta kibazo cyane ko ntari guhindure ahubwo twakomeza aho nagenda ahubwo agamba tugende ndahubwo nyinshi